Oya ubwoba ndabugira, ubwoba ndabugira burengeje ahubwo. Niba ari umuntu ugira ubwoba ni njyewe. Ikintu cya mbere ni uko ibyo mvuga njyewe numva ari abakurambere banjye, ari ibyo nazize kuba narabaye victime w'amateka. Ibyo bintu njye numva abakurambere banjye aho bari bampa support bakambwira ati vuga ibi ngibi. Ariko ibintu mvuga abantu bakeka yuko ngo nta bwoba ngira, ibintu mvuga mu byo nzi bishobora kuba ari 10%. Mvuze ibirenze 20% abantu bakwirukanka. Bivuga ngo nubwo bamwe bavuga ko nta bwoba ngira, mba nashyizemo dosage. Nongeye kubashimira abakunzi ba Quest TV, mbashimira ariko mukunda mugakurikira ibiganiro bitandukanye tubagezaho dukurikira. Dushimira abantu badukurikira bari hirya no hino, bari mu bihugu by'i Burayi no muri Amerika, bakunda kutwereka yuko badukurikiye kandi bakunda ibiganiro tubategurira. Uyu munsi turi kumwe na Karasira Aimable, ni umutumirwa utari mushyashya kuri Quest TV ndetse unamenyerewe mu itangazamakuru, cyane ko afite ukuri mbona nka YouTube channel yacishaho ibiganiro bitandukanye ategura. Uyu munsi tugiye kuganira, Karasira, mu minsi ishize twaraganiriye ukagira uti 2020 ni umwaka uri mu myaka ya mbere yambereye mibi cyane twawuvuyemo. Ubu noneho bimeze gute 2021? Uyu mwaka wa 2021 turacyari mu ntangiriro, ariko ibintu bizajya biza buhoro buhoro. Baravuga ngo rapeti vie manja, umuntu azajya agira amerwe bitewe n'uko ari kugenda afata amafunguro. Reka uyu mwaka tuwutangirane ingamba nshyashya, ingamba zo guca cyane cyane zo guca ubucakara mu myitwarire, slavery mentality. Abantu cyane cyane abanyarwanda niho hantu usanga ibyo bintu byiganje, aho abanyarwanda bakubwira bati nubwo mu mukino abarundi bo mu kwirukanka bigeze kugira medaille d'or, batari ko buri wafata umukino ukitwa nk'umukino, amatiku, gushyamirana, ubugambo bwinshi, ubujajwa, bikajya muri Jeux Olympiques. U Rwanda rwatwara medaille d'or, Burundi bugatwara medaille ya bronze. Ni ukuvuga ngo ngiye ku giti cyanjye, ibyo ni kwigisha Abanyarwanda ni uguhindura imyitwarire, ya myitwarire ya kera, imyitwarire ya basogokuruza na banyogokuruza ya kera, yo kuvuga ngo tugendere kuri ibi, za munyangire, za kishwa ha, amatiku n'ibiki, tubyivanemo. Uyu mwaka w'umwaka wo kugira isirimu kanyaryo, civilisation ifite aho ishingiye mu by'umuntu, we mumariye iki, umariye iki, kuruta bya bindi ngo kanaka muziho ibi, kanaka mufite ishyari n'iri ntagatera imbere. Mu by'ukuri uwo mwaka niwo ugiye kwifuza, ariko byose babyita ideal, ni icyifuzo, ntabwo nzi mu myisi iri imbere uko bizagera. Ariko ibyo rwose bigomba kugirwamo uruhare na buri ari umuyoborwa, ari umuyobozi, ari ujijutse, ari uwitwa ko atajijutse. Twese tugasenyera umugozi umwe, tukareba ibidutanya tukabishyira ku ruhande, tukareba ibiduhuza, cyane cyane iyo mvuga ibiduhuza mbavuga hari nk'ibintu byagiye biba, ukumva abantu baravuze ngo kanaka bamusengeye, ugasanga yasenyewe n'abantu benda guhuza icyiciro cy'ubudehe, cyangwa asuritse no gusenyerwa, ugasanga kanaka yatungiwe agatoki n'undi muntu uyu n'uyu, kandi bahusha ibibazo. Iyo bazamuye ikiro cy'isukari kibazamukiraho rimwe, isoko bahuriraho ari isoko ryo mu kagari n'iri, nyamara babashutse ari abagurira ibintu uzana ku mati, ari abagurira ibintu muri za Simba supermarket, ugasanga abantu benshi ntibamenya umwanzi wabo nyakuri, ahubwo abantu baragenda bagacibwamo ibice hejuru y'ubusa. Ngibyo byo nifuriza, ngiyi imigambi yanjye, imigabo n'imigambi mvuga nti ngomba gukangurira nkurikize nkunyujije mu kuri mbona imigabo n'imigambi yo gutandukana n'igitandukanya abantu, cyane cyane igitandukanya abantu atari cyane ngo dupfane iki duhuje ubwoko, ahubwo cyane cyane ibyiciro by'ubudehe, ukize gute, mbayeho gute, ni ibiki bishobora kuduhuza kuruta ibizanzovu zirwana hejuru, zarwana zigateranya ibyatsi bikahababarira. None ushaka kuvuga ko njye ntabwo ndi kumva wenda nk'icyo uteganya kubikora nko muri uyu mwaka wo? Njyewe nk'uko mfite YouTube channel nkoresha, YouTube channel yanjye niyo nyuzamo ibitekerezo. Ibitekerezo byanjye rero ni ibitekerezo bishaka yuko abantu bataba bampumiriza nkuyobore cishwa ha mpemuke ndamuke, abantu bakigira ibitekerezo byabo. Njyewe Karasira nkatekereza, hari ibyo mpuriyeho na Theo,
ni ibiki duhuriyeho ntihagire uduteranya ngo uyu ni umwanzi aribyo nita mu nyangire wagira ibyago singutabare wagira ubukwe sinze mu bukwe bwawe ngo gutahire ubukwe ngo utahire ibirori byawe ari uguterwa gusa isoni cyangwa se intugunda n'abo hejuru babidushyizemo abo hejuru bafite ibyo bapfa bakadushyira mu bintu bafite ibyo bapfa tukabigenderamo twebwe nk'imbata nk'impumyi nibyo nitwa cishwaha cishwaha kenshi igendera muri genda kwanga nge nangana na bene wanyu ngewe ntabwo dushobora kubana iyo cishwaha ikavaho iyo cishwaha iri mu bintu byinshi ngira ngo wabibona mu mipira aho umuntu akubwira ati je mfana APR undi ati mfana Rayon Sports abantu barabavandimwe ugasanga baratandukanye sinzogera kubana nawe kubera gufa ni ikipe nanjye fa ni iyingiyi bakibagiza icyo bapfana cyo mu maraso ugasanga giye ndi umudivantiste wowe uri umugaturika wowe uri umwadepe ikintu kidutanya kikaba ngo ntawe duhuje ukwemera nyamara ku maraso turi bamwe turi ba brothers in blood aho ugasanga ikibazo kiri kuza hejuru y'ibitekerano ibitekerezo badutekererejemo bituma bitwiciramo ibice nibyo rero nshaka kuvuga ndivuga ngo jyewe nuvuga ngo nuguzijura kujijura abantu mu myumvire kujijura abantu mu mitekerereze abantu bakamenya ni igiki bapfana cyukuri ni igiki bapfa cyukuri kuruta ibyo abaturi hejuru badutekererezamo bo bifitiye inyungu zabo ari bungiriranya na za nzovu zirwana twebwe tukibera bya byatsi tukahababarira tutazi icyo inzovu zipfa ubu wakubaza icyo mu Rwanda n'umunyarwanda bapfa ntiwakibona ariko icyo u Rwanda rupfa n'ubugande cyo kiravugwa ariko umunyarwanda n'umugande nta kintu bapfa ahubwo barakiniranye cyane mu bucuruzi mu bintu bya demokarasi kwigishanya amasomo ya demokarasi n'ibindi nicyo kimwe n'u Rwanda n'u Burundi nta kintu bipfa kigaragara abafite ikibazo n'abayobozi naho ubuhahirane bwo turabukeneye hagati yacu byo rero nibyo tugomba kurenga tukaringa kuri kanaka ava muri rishyaka kanaka ava muri rishyaka runaka ntago tugomba kubana kubera yuko ayo mashyaka adahuje nyamara wenda tunava indi imwe dufite byinshi duhuriyeho kuruta iby'amashyaka apfa ibyo rero usanga bijyana n'ubukene n'ubujiji maturity maturity yo kuyo mbitekereza y'abantu nibyo nshaka kukubwira akarasi ukurikije wenda igihe wahereye nge nakwibaza ngo ubundi se ibyo biganiro uvuga gukora ushobora no gukomeza gukora ukakoresha iyo platform guhindura abantu hari icyo yesu bikoresha ubona icyo bihindura ubundi na mbere hose kumaze igihe ubikora ya buhoro buhoro ni rwo rugendo kandi biva ku muntu w'umurwayi umurwayi genja ndeba imyifatire yacu ukuntu duteye abanyarwanda muri rusange uburyo bwa demokarasi uburyo bwo koroherana uburyo bw'igitugu uburyo bwo kuto harimo ibintu byinshi binyuranye kutoroherana cyane cyane accountability uburyo umuturage aha ubushobozi umuyobozi ku buryo yanamukotora ati ni ibiki wankoreye ibyo ni ibintu biri mu mateori ariko mu bikorwa bikiri inyuma cyane iyo mbibonye bifata nk'umuntu w'umurwayi nkavuga nti urwanda rwacu turabarwayi ni nk'umurwayi wa sida ugeze ku byuririzi umurwayi wa sida rero ntago wavuga yuko kano kanya wamuvura ngo ahita akira cyakoze uramuvura ibibyimba byari bitangiye kwisatagura uramuvura diyari yari itangiye kumubaho ugenda ugabanye buhoro buhoro rero nirwo rugendo nge kugeza ubu nkurikije feedback abantu benshi bambwira bati waradufashije uratujijura utwereka umwanzi nyawe n'ubukene umwanzi nyawe ni cyagiye igiciro cy'umuciri igiciro cy'isukari kiba cyazamutse twese iyo tugihurijeho ubicuruza nawe yari kubiducuruzaho ntavuga ngo wowe uri umuhutu uri umutwa uri umututsi ntavuga ngo uri umunyenduga uri umunyaki ntavuga ngo wavuye Uganda niba wavuye Burundi yagiye kugurisha ibintu ari kugurisha kuri cya giciro iyo ayo mafaranga utayafite
ntacyo muba mupfana yenkerekana ko abantu ikintu bapfana cyane ni ubuzima bw'imibereho ya buri munsi kuruta ibyo abakomeye badushuka buba bifite ibyo bapfa ugasanga kanaka ngo afite icyapfa na kanaka ngo umwari muri opposition undi ngo ari pro government ni ukugenda bibona njye rero cyo nakubwira cyo Theo nuko giye mbona yuko hari urwego bivaho naho bigera ntago wakwigisha abantu narigiranyije nk'umurwayi umurwayi ntago warwaye indwara z'ibyuririze kubera amateka kubera ibintu binyuranye ntago yahita kiri uwo munsi kimwe n'umuntu wabaye injiji igihe kirekire ntiwahita umujije umunsi umwe ibiri itatu ariko byibura bamwe muri bo barumva kandi bama feedback kandi zikanyura cyane murakoze hanyuma karasi ndagira ngo wenda turoge kuri wowe ku giti cyawe aho avuga ku banyarwanda muri rusange wowe ku giti cyawe uribona hehe muri 2021 2021 ndakibona mu rugamba urugamba rw'umwactivist urugamba rw'umuntu ugomba kugira icyo mvuga mvana mu bantu banyuranye bampa inama cyangwa banakeneye n'inama ko nazibaha tugakomeza tukubaka urwanda rwacu urwanda ruzira amakimbirane urwanda ruzira amacakubiri ariko urwanda runazira ikinyoma cyane cyane dore ko aricyo cyahawe agaciro urwanda ruzira iterabwoba abantu ntibagire ubwoba kanaka ntakaba ijisho rya nibyo wakaba ijisho rya mugenzi wawe mu byiza ariko kubona kanaka buri gihe umuntu yirirwa acunga undi ugasanga umwana na se umwana na nyina baravuga amagambo bihishe cyangwa hari n'amagambo bahishanye kubera ko avuga ati umwana nagera ku ishuri ari buze kuntanga ibyo bintu ntabwo ari iby'i Rwanda ibyo bintu byadutse vuba ibintu byaho buri muntu yabaye maneye ko wundi ibyo bintu byose iyo mico mibi yose ngiye umuganda wanjye ni uguharanira kwica mu nzira ya no violence y'inyigisho yo kwigisha abanyarwanda ngo babe batera imbere nta kindi barenga imyumvire ubucakara bwo mu bwonko baba abantu bajijutse barebe bati twe tumariranye iki kuruta icyo dupfa ngaho mu magazi uri kuvuga ku bintu biri sosiyale gusa kenshi abantu batangiye umwaka bahita bavuga no ku bintu biri by'ubukungu ukavuga uti karasira bamwirukanye ku kazi wenda ashaka kwiteza imbere gute mu bijyanye n'ubukungu cyangwa se gushaka uburyo ya imibereho ye wenda yarushaho kuba myiza Okay, ibyo ndabyumva ariko hano mu Rwanda ntabwo nakwirengagiza reality zirimo nuvuga ngo kenshi kwirukanwa ku kazi ku giti cyanjye cyo mbibona nta wundi bihatira byari impamvu za politique ni impamvu z'abantu zaturutse hejuru baravuga bati uwo muntu kugira ngo tumucekekeshe reka dukupe umushahara we gusa ntibabigezeho ijana ku ijana wenda hari igihe bazabigeraho ku maginga yatuvugana mbona nta kintu cyahindutse cyane kuko ibyo kurya n'ibyo kunywa ndabibona no kwishyura inzu indi mishinga nakora rero iragoye cyane cyane iyo wabuze tuye na politiki baravuga bati no guhinga urusenda ngo rwere ntago byashoboka maginga ya uretse gukoresha YouTube yanjye kandi nabwo ni kujijura abantu ikivamo tukagisangirana amahoro tukagisangirana ituze nta kindi kintu narenzaho nta mushinga muzima wundi nakubwira ngo ufite muri uyu mwaka keretse ubuyobozi buhindutse cyangwa imiyoborere n'ubutegetsi bikava muri munyangire ntibivuge bati kanaka ubwo yatuvuyeze nabi gutya tugomba kumwanga tugomba kumukenesha honga humba hunga ibyo bintu iyo hash eshatu twirifuza yuko ku giti cyanjye nifuza ko zavamo kugira ngo nshobore guhangana n'ubuzima bwanjye na niyubakira ubuzima bwanjye harimo honga ugacinya inkoro homba bakaguhombesha bakagukinisha cyangwa hunga bakakubwira ati hunga va mu gihugu cyacu iyo hunga yo naranayegerageje mbura pasiporo iyo nyibona ntagomba nkiri muri uru Rwanda banarigendeye ariko nta kintu nakubwira ngo ikiri sosiyale ngewe mu magazini mu nyigisho nzakomeza nigisha abantu ko mbona yuko ndi mwarimu nabaye mwarimu wa kaminuza kandi n'ubu nemera ko ndi no mwarimu mu buzima busanzwe ariko icyo uvuga ngo hari undi mushinga nakora ni uko hari parametere nyinshi zitugenga ntabwo ushobora no gukorera mu kagari bataguhaye uburenganzira ngo ukore kandi ubwo burenganzira ntabwo nizera ko nabubona mu gihe nanambuwe n'ubwo gukorera muri kaminuza ibyo nari narigiye murakoze kuri icyo kibazo karasi hari ikintu kimwe mu bijyanye n'amategeko ubundi ikintu kitaremezwa n'amategeko wirinda kucyemeza nawe kubora huye n'akarengane njyewe ubundi mu bijyanye n'amategeko ntabwo nabihamya ariko se wowe mu bijyanye n'amategeko bihamya gute ko hari inzego nyinshi cyane mu Rwanda nyinshi
nyinshi mu Rwanda tuza abantu birukanwe mu Rwanda bidakurikije amategeko. Njyewe ndabazi bareze leta bakayitsinda, ndabazi bareze leta bagaca amafaranga leta y'uko birukanwe bidakurikije amategeko. Kuki Karasira atigeze atanga ikirego ngo nawe niba yararenganye ko buri rwego rugiye rufite urusumba, hanyuma bigaragare ube wanarega leta bice mu nkiko, hanyuma ubatsinde kwa wirukanwe bidakurikije amategeko. Ibyo niwo murongo nashatse gukora, ariko nagiye nerekwa ibintu binyuranye. Kwa nabaha urugero, hari abantu bagiye basenyerwa nko muri Banyahe, ni ibintu binyuranyije n'amategeko, n'ubu bari kuburana kandi ndumva batazapfa gutsinda bitewe n'umunyemari bahanganye nawe. Denis Karera ufite icyo apfana na Minisitiri w'Ubucamanza Denis Businge Johnson, sorry, hari mirimo icyemezo cy'urukiko cyavuga ko atagomba gusenyerwa ariko baramusenyeye. Ngiye ku giti cyanjye rero ndabivuga, nanjye mpagaze ku giti cyanjye, ntawe nta referanse nimpereyeho, nemera ko mu Rwanda nta mategeko abaho. Ku giti cyanjye nemera ko mu Rwanda haba amabwiriza aba yaturutse bukuru. Ni uguta igihe rero, ni ukurega uregera, ni ukuburana no guhamba. Ku giti cyanjye niyo mpamvu nacitse intege, kuko hari experience nyinshi zagiye zinyereka abantu bari baratsinze leta mu manza bagatsindwa, imiryango yo kwa Barwigara yageze iratsindwa kandi imbere yasaga nk'iyatsinze. Ku giti cyanjye nta kintu nakongera. Karasi, ngiye no ntunze abantu imanza nyinshi, abantu baburanye batsinda leta barenganaga barenganurwa. Iyo bitari politike byo birashoboka, kuko leta iranahubuka cyane, ibyo ndabizi bibaho. Ariko ngiye ikibazo cyanjye ni politike, ni uburyo ibyiyumviro byanjye, ibitekerezo byanjye nshobora kubihitisha. Ibyo bitekerezo ukaba nta hantu bihuriye neza mu by'ukuri, uvuze guverinoma y'u Rwanda, government y'u Rwanda ukuntu ikora, imitekerereze yayo, ibyanjye biri opposite cyane. Niyo mpamvu bamwe mu bankunda aricyo bankundira, nta hantu namwe duhuje, kuko jyewe ibyo bita ukuri jye mbyita ikinyoma. Nkavuga reka nkubitira ikinyoma hakubuye. Ibyo rero niyo mpamvu hazamo ingaruka zo kuvuga ngo Karasira Aimable tumugendeho, ntazagira icye, ntazatuze, ntazature ngo atunganirwe mu Rwanda. Ibyo ni ibintu biba byaturutse bukuru, genda bizi. Benshi bagiye banabimbwira, ariko bakabimbwira mu buryo bw'ibanga, bakambwira ati ntuzagira ahandi ubivuga. Ariko no kubona ahubwo uri aho utari wicwa, utari wafungwa, ahubwo ni ikibazo, ntabwo uba babyumva. Ubwo rero ngiye ndi Miranzi ya Nyamunsi, nanabashishikarize gusaba indirimbo zanjye no kujya mushyiraho email aho ngaho nkajya nziboherereza. Hari indirimbo ndi gukora yitwa Miranzi ya Nyamunsi, nerekana impamvu mu by'ukuri ngomba gupfa, ariko ntari napfa kubera yuko ari ubushake bw'Imana. Ndi gukora nk'intumwa y'Imana ifite inshingano igomba gukora, babishaka batabishaka tugomba kubana. Ariko sindi igitangaza, kuko bashatse no kunyica n'umunsi n'uyu munsi, bakanda buto nkahita mpfa. Ntabwo nduta abandi bose bagiye bagenda muri iki gihugu. Ariko Karasi, tukira aho ngaho kuvuga ngo gupfa byongera ngo nta muntu utatekereje gupfa, nubwo wenda atazi igihe. Ahubwo aho niho heza cyane. Indirimbo yanjye ya Miranzi ya Nyamunsi niyo mbivuga, mvuga ni kiene puretre pandi jamais no sora noye. Umuntu wavukiye kubambwa nta na rimwe ashobora gupfa aruhamye. Buri muntu afite icyo yagenewe. Gusa hari abantu b'iyi si Imana itiza ubushobozi, bakicwa bakitwa ko bisha abantu, kandi mu by'ukuri batabisha, ariko Imana byari mu mugambi wayo. Turavuze ibyo ndabivuga, ndanazirikana nk'inshuti yanjye, mugenzi wanjye Kizito Mihigo, bavuga ko yitabye Imana, ko yitabye Imana, ko ntabwo ari ngombwa ngo tubisubiremo, nuko Imana yabishakaga. Iyo Imana itabishaka ntabwo byari gushoboka, ni Imana byose babikoze. Twese rero dufite Nyamunsi yacu, nkunda kwita Deste, nta kibazo na kimwe ku by'urupfu. Nanjye nta rupfu ntinya, ariko mba nzi yuko abantu benshi bibaza bati kuki utari wapfa, ko bahera ku bandi nabo bagiye bapfa bitewe n'inyigisho bagiye bavuga z'urumwe n'ubwiyunge, z'urukundo, zo kwipakurura ubukoroni, zo kurenga ubwoba duterwa, zo kurenga ikinyoma tubibwamo cya buri munsi. Abagiye babigerageza benshi bagiye bava kuri iyi si, hari lisite ndende sinayirondora. Uyimbajije nyivuze ngira ngo mwayikatakata, kuko ni abantu benshi bagiye bagenda mu buryo tutazi. Bamwe baburirwa irengero, abandi barapfa bishwe mu buryo bugaragara nta kindi. Ese niba atari ibanga, ubanye gute n'abantu mwakoranaga? Ni mu Nyangire abarimu twakoranaga, nta kibazo dufitanye. Ariko kuko umuntu wese ugiranye ikibazo na leta, aricyo kibazo nanagize,
iyo ugiranye ikibazo na leta nta ndabumva cyane uburyo babayeho mu buryo bagerageza kwerekana yuko tutakundanaga bakabihisha iya munyangire aho ukoresha ubukwe watumira abantu ugasanga nta n'umweje wapfusha ukabura mwene wanyu uri bugutabare ukuntu bimeze rero nta n'umwe tukivugana atari uko banyanga ahubwo ari ugutinya yuko uwakumva yuko ngo aruvu wavuganye nanjye kandi ngiye musigaye ndi kuri blacklist nitwa haduye u Rwanda kubera kuvugisha ukuri kandi ikinyoma aricyo kimitswe ukuntu biteye nuko nguko baravuga bati inuwo dukubitanye mu gikara arambwira ati sorry twifatanyije nawe ariko nk'aba staff twakoranaga tuzi ibyo mu Rwanda kugaragaza ko turi inshuti natwe ibyakubayeho byatubaho utubabariye ntudushyire mu makuba nanjye nkabumva nkababwira nta makuba nzabashyiramo zakomeza ubuzima bwanjye. Krasi, none ndi kwibaza ni haba barimu nk'uko bivuga ngo ni munyangire mbere hose ko n'ubundi uvuga ko na mbere hose ariko byari bimeze mbere ntabwo bakuvugishaga mbere baramvugishaga kuko nta zindi kondisiyo zabaga zihari ntabwo benshi muri rusange ubuzima bwa buri munsi twarahuraga nuvuga ngo aho twajyaga kurira ntabwo umuntu mu nyangire y'abanyarwanda irimo uburyarya ndi wa muntu mbere nabwo wangwaga kubera ukuri nkunda kuvugisha kubera ariko bamfataga nk'umuntu uri marginal umuntu uri bizarre umuntu uri funny ariko abo twabanaga mu biro ntibyatubuzaga kuganira kuko ntabwo wakwirirwa ufunze umunwa kutavugana na mugenzi wawe iyo twajyaga gufata lunch muri restaurant twarahuraga twese tukaganira bakanakunda hantu nabaga ndi kubakundaga kuza tugasangira baganirira nk'ibi nkunda kuganirira abantu bose bo bakumirwa gusa bibaza abaturiya muntu ashingira ku kibi natubwira ko twese tubibona icyambere cyo ibyo mvuga mu Rwanda ibi u Rwanda nakamara mazarimo udushya twinshi n'insolite gusa ariko ibyo mvuga hafi ya byose nta n'umuntu utemera yuko ariko utari ko bimeze gusa ikibazo kiza ngo ni uwishingikirije iki ubivuga ubivugira iki kandi twese tubibona ariko tukabiceceka ubwo rero nakubwira ngo na mbere hose basaga nk'abantinya ariko twabonaga ahantu henshi ho guhurira umuhuro mwinshi ari lunch time ari mu biro twabaga turimo ariko kuva ubwo tutagihura ntakijya ku kazi nta n'umwe wumva hari ukeneye n'amakuru yanjye barayabona ku mbuga nkoranyambaga ubundi bakirinda kumvugisha ko ngiye bamwijije kuri yuko ngo bamvugishije nabo bagenerwa bajya mu gatebo kamwe nk'ako nagerewemo nanjye nkababwira nti mwikomereze niba ari ubwo bwoba turabizi ko mu gihugu harimo ibintu by'iterabwoba gushyiramo abantu ubwoba ugasanga umuntu arashinja mu vandimwe we aho bene wabo bavuga bati twitandukanyije nawe kuri mu mitwiniyi aho harimo munyangire iteka niba wumvise kanaka agiye ku ruhando runuru uhita witanguranwa narababwiye nti niba ari ubwo bwoba mwifitiye ubwoba ni ikintu kiranga umuntu wese utekereza bakomeza rwose nta kibazo wowe ntagutekereza kumara ntabwo bugira uyu bwoba ndabugira ubwoba ndabugira burengeje ahubwo niba ari umuntu ugira ubwoba ni ngiyewe ikintu cy'ambere nuko ibyo mvuga ngiyewe numva ari abakurambere banjye ari ibyo nazize kuba narabe victime y'amateka ibyo bintu nge numva abakurambere banjye aho bari bampa support bakambwira ati vuga ibi ngibi ariko ibintu mvuga abantu bakeka yuko ngo ntabwo bangira ibintu mvuga mu byo nzi bishobora kuba ari 10 ku ijana mvuze ibirenze 20 ku ijana abantu bakwirukanga bivuga ngo nubwo bamwe bavuga ko ntabwo bangira mba nashyizemo dosage banadozije kabisa naho ubundi mvuze ibintu nyabyo nkavuga ibintu nahuye nabyo ibintu nabonye ni 94 ibintu abantu ku giti cyabo bagiye banyibwirira ibintu nubu abantu banyibwirira mu biro bimwe na bamwe na bamwe ibintu abantu tuganira bambwira by'amabanga nkayamena wahita wumva ko nta hantu turi nta hantu tuva nta hantu tujya kabisa inzangano mu nyangere amashyari kanaka kucyo amuvugishije ntukavugane na kanaka ujya kwa kanaka uducoye utuvanire amagambo tuzajya tuguha imfashanyizi n'izi ibyo ngibyo ko ntajya mbivuga se kandi ibyo birahari nibyo niberamo urumva mu byukuri rero ariko karase ni wowe ubivuga cyangwa niyo bibaho gusa kuko ibyo byose uvuga rero bibaho nuko ari gitinya kubivura inge tinyuka kubivuga naho abandi bibabaho kuko bamwe mu bambwira barambwira ati hari n'ingero nziza hari abatwemeye batuyobotse bakora gutya nka ubikoze nawe hari iki hari agahimbaza musiki wabona ibintu nk'ibyo ngibyo ahubwo bivuga ngo abantu benshi barapfuye bahagaze abantu benshi baragiye bapfukamira ukuri bimika ikinyoma amatiku nk'ayo yose arahari ariko arahari mu nyangire zirahari
ngira ngo hari abantu wabibonaho benshi cyane. Karasi wavuze ku bijyanye n'ubukungu cyangwa se ku bijyanye n'ibiteganya gukora uvuga YouTube channel yawe, ariko ntacyo wakomoje ku bantu bari baremye kugufasha, baragufashije, imikoranire mufitanye cyangwa se imibanire yanyu niyo kumaza kugufasha cyangwa bagufashije kugira ngo ubone wenda intangiriro? Abantu bamfashije ntago nta mikoranire twigeze dufatanya, ariko ni abantu batayobewe biba mu Rwanda, bafite bene wabo benshi bari mu Rwanda. Nanabashimira cyane ko bakoze iyo bwabaga bakanyereka ko nyifite umuryango. Mu by'ukuri umuryango system nakoreragamo yino mu Rwanda, Babylon system, yashaka ko nicwa n'inzara, ishaka yuko ndi wa muntu ugenda asabiriza, ndi wa muntu bashobora gukoresha ibyo bashaka igihe cyose n'igihe babishakiye. Ariko nabo nta abantu bamfashe cyo mbakundira hafi ya bose bazi situation mu Rwanda, bazi yuko mu Rwanda ubutari muri systeme niyo wahingura usenda udashobora kubona uru kugurira ibyo bara ntibabiyobewe. Tukeka ko nkeka ko rero bazakomeza kumfasha muri ubwo buryo, nabona nanjye ibyo nkora bigaragara nkabiyambaza kandi bazamfasha. Gusa kugeza magingo ya nta kintu ushobora gukora no mu mudugudu no mu isibo systeme itabiguhereye uburenganzira, itatumye ubikora. Kuko nibyo bavuga ngo byo kwihangira imirimo, hari benshi bagiye bahinga imirimo, hari abashinze inganda barasenyerwa. Ibyo rwose bigenda bibaho ku Banyarwanda banyuranye, akarengane karahari. Igihe cyose utari muri systeme akarengane ubu kiteguye, ni nk'imvura igomba, ni nk'imvura yo mu muhindi igomba kukugwira. Nta kintu nabasaba kindi, ntabwo nababwira ngo bahindure systeme kuko nta ngufu bafite. Systeme ubwayo niba ibyumva niyo yahinduka ikaguma mu bintu bindi bya politike gusa, mu bintu biri ekonomike ntibivangemo. Uko umuntu atangiye agashoro kose Rwanda Revenue ikaba yatoyemo, imisanzu ya RPF ikazamo, ibintu nk'ibyo byose ni ibintu usanga bibangamiye abantu bashaka kwikorera, bagutegeka ngo tanga imisanzu y'iyi, tanga igiciro mu gaciro development, itanga yangaya, tanga ya naya, tanga ya naya. Ugasanga ibijya kwa Kayizari bibaye byinshi kuruta ibisigara ku muntu. Ndetse iyo batagushakaho bakanakubuza abantu, hakabaho mu nyangire, nimuzajya mu kabari ka kanaka tuzabafata nk'abanzi. Kwa kanaka hasemahanywera abantu bibipinga, hanywera abantu bibigarasha. Urumva ari akabari sinagashinga, ari papetori sinayishinga. Ni ibintu binyuranye byinshi ntashobora gukora, atari uko ntabishoboye, ari uko sisteme dukoreramo itabyemera. Murakoze. Hanyuma se 2020 wapangaga yuko ushobora kurangira ushatse umugore, ntabwo twabivuzeho neza ubushize. 2021 urumva igitekerezo gihari cy'uko yazanarangira wenda unabyara umwana? Oya, uwo mugore rero reka nkubwire byaranamubabaje, ariko ikintu kintangaza ni uko asa nk'uwidumbukiza, nawe akagaragaza nk'aho iyo muvutse abantu bose baba bamuzi. Byaramubabaje cyane, ariko ibyo navuze ni ukuri. Gusa yambwiye ko ashobora kuzaza muri Afurika, ubwo naza tuzabonana, kuko ubusanzwe nta n'ubwo twari twabonana imbona nk'ubone. Ariko usanga ari umuntu wanyihebeye, unkunda, umbwira ati turi kumwe, tuzagirana umushinga uyu n'uyu w'ubuzima, tubane. Ni umuntu unyitaho buri gihe, umpamagara buri gihe, uretse ko gihe yampamagara kenshi mbona ari stress nkamwihorera. Ariko nasanze nta kibazo ateye. Uyu mwaka rero ashobora kuza, ikibazo mfite ni pasiporo. Mu gihe ntari narebona, nari naranayishyuye, ni nacyo kibabaje. Ko gihe ngubu ngo pasiporo kubayinyimye bashatse bayinyiba, nta niyo nyibakeneyeho, ariko bakasubiza nk'amafaranga 100,000 natanze. Iyo umunyarwanda umusitiwaye umwenegihugu, hari obligasi agomba guhabwa, hari ibintu nkenerwa agomba guhabwa biteganywa n'itegeko. Umuntu afite uburenganzira bwo kwisanzura kugenda mu bihugu n'ibindi binibi, ariko mu gihe dukifite mu nyangire ivuga ngo banza ngo witware neza gutya, ngo ugiye uzakubitira ibipfukamiro hasi tukabona ko wakubiza ibipfukamiro, ngo nibwo tuzaguha ngo iyo pasiporo. Ikimbujije barabimbwiye, barabimbwira cyane. None se ugira ngo rega gihe ibyo mvuga hano ndavyungurura, abantu benshi mubanze munyumve neza. Iyo mvuze ngo ibi n'ibi byarabaye, ngo Babylon system, ngo iki ni ibintu mafite fact ukundiye no muri libu iteka bampamagaye neje ubundi nayo yasobanurira. Yewe ibyo mvuga mbihagararaho, mpura n'abantu si ngombwa ngo mbavuge, bari no mu nzego z'ubuyobozi bakambwa ibintu nk'ibyo ngibyo, bati ceceka urakabije, ibyo barabimbwira cyane. Ntabwo rero ari ngombwa ngo mvuge ngo kanaka kanaka, byaba ari amatiku. Ariko uwabibishaka abikeneye
kuko no mu gitabo cyanjye nzabishyiramo uwabishaka bikeneye nge nzabimuha ko detail zose ntagomba bibagirwa n'abantu duhura buri munsi ibyo bintu barabimbwira buri gihe batihindura ugiye hanze watuvugaho ibintu byinshi kandi gihe nta bintu byo hanze ngize hanze nta bintu navuga kuko kubera ko ibyo mvuga hano birahagije ndavuze mu byo mvuga hano ni nka gatatu kwijana ku ibyo ntekereza kuncekekesha rero kuri bi gatatu kwijana shobora no kujya njya kara abandi kababwira ni dore uko biteye uko biteye bo bakabitangaza atari mu izina ryanjye wenda gi nuko ufite impano yo kubivuga uvuze ibintu ndakuza gukubaza mu bintu bavuga ko karasara bamo karasara akorana n'abarwanya ubutegetsi bw'u Rwanda ibyo bintu nibyo nawe uzivuga uti nshobora kuba mivungurira abandi bakabivuga oya ntabwo kano kanya nari nakora na n'abarwanya leta y'u Rwanda ariko abarwanya leta y'u Rwanda definition yonyine ni ishobora kubita ari kumvikana uwarwanya leta y'u Rwanda twabita opposition nkuko Trump akiriho abo twakwita ko barwanyaga leta ye bari aba democrate ngiyewe kuba naba ndi muri opposition ya leta y'u Rwanda cyane cyane navugisha kariyo ryetwa FPL bitewe n'amateka nanyuzemo nibyo nababonyeho aho ho niho ndi ntabwo ndi ku ruhande ariko nanone ariko gukorana n'abantu kwa abantu tuzi dukunda kwitareka mvuga ko ni teme dukunda gukoresha mu Rwanda twita ibigarasha ibigarasha oya kubita ibigarasha je ntago bincira ishati na FPL igitera babitaga inyenzi bakabita imihirimbiri bakabita inzoka ahubwo ikibazo ni kimwe abo nshobora kwemeza ko nakoranya nabo ni imitwe yitwara gisirikare imitwe yitwe yitera bwoba nawo kuba nakorana na Darufa umurinzi akaba ari ibintu twakumvikana Victoire avuga nkumva ndamushyigikiye hari ibintu RNC yavuga nkumva genda bishyigikiye hari ibintu iteme ryavuga nkabishyigikira FDU inkingi byavuga nkumva ndabishyigikiye kumva radio itahuka kumva radio iteme radio itahuka Serge ndayizeye abo bose amweke unyere kuti durutangiye gukorana n'abari ko twabashyize kuri blacklist ni liste z'abaterroriste na ubundi singoma kumwumba kuvugana oba kuri giye batavuga rumwe na leta na batavuga rumwe na FPL ko FPL niyo moteri niyobora ntabwo mvuga na rumwe na FPL ibyo rwose naho ni wa ariko sabo bantu uri kuvuga nyine barwanya FPL tuvuge FPL uvuze nka RNC hari umwe RNC bashize ibikorwa by'ubyitera bwoba arahari RNC ntago bose ari abateroriste ikintu dukeneye kumenya nuko leta y'u Rwanda yakora list ariko ayo maliste nayo arakorwa gakorwa mu buryo buri politiki ndabwo urugero rw'uko ANC atari RNC yari ku rwego rw'iterabwoba muri Amerika ku buryo na Mandela yagiye akiri kuri list y'abateroriste ku giti cyanjye rero niba abantu bari kurwanira uburenganzira bwo gutaha mu gihugu cyabo ntago nabita abateroriste gusa sinkorana nabo ariko hari ibyo bavuga nkasanga bifite ukuri ariko ntago nkorana nabo ntago nkorana nabo ariko yuko abantu baguhaye inkunga ari aho ngabo oya no ese kuki uri yo nkunga yari yifashije irebye akarengane nari mvuyemo ese kuki niba abo bantu ari abanyamuho ari abana beza ntacyo niba bibutu ngiye kuri gihe nta kibazo ufite ngiye gusa bajya kumpa inkunga ntibakoresheje iyo bita GoFundMe ntago bagendaga bandika ngo horizontal umurongo uyu n'uyu ngo ni RNC ikindi qualificatif ni FDU ikindi ni RNP ikindi ni FRN bo bandikaga umuntu n'umutima wa kimuntu warebaga karengane niba abantu rero barwanya karengane kabera mu Rwanda ari abateroriste kugeza ubu bazagera babe ahubwo abatagatifu kuri yewe rwose bambereye abatagatifu n'abana beza leta y'u Rwanda niba bita abateroriste nuko idashaka kugabana nabo ubutegetsi ngiye ntabwo bindeba rero ikibi nuko ndabankorana nabo ariko ntabwo nkorana nabo ariko niba baramfashije kugize nabo mu Rwanda bafasha ngiye nabaga ndikizira ku buryo mu Rwanda batamfasha kuki bitera bibatera isoni abantu bo mu Rwanda kubona batavuga yuko bamfashije nabo ngo bantere ingabo mu bitugu by'ibikorwa nakoraga mu byukuri ubundi se ko byakozwe nyine biciye ku ikoranabuhanga online yes kuki udahamya yuko hari no mu Rwanda bagufashije mu Rwanda kubera mu nyangire nta wabikora mu Rwanda nta muntu wamfashije ndabizi neza harimo bakeya ariko n'amafaranga washyiramo ugasanga ni nk'ibihumbi ijana gusa harimo bakeya bafungaga umutwe cyangwa baka benshi bakunda no guhindura amazina cyangwa akambwira ati nimbahe nimero ya telefone itari yanjye ubwo rero ibyo byarabaye byo ariko mu Rwanda nawo ndabashima ariko kubera mu nyangire siko mu Rwanda kubera ubwoba twabitswemo n'ikinyoma gikabije ntago
dushobora kugaragaza ko dukunda abantu abantu babigaragaza bonyine yuko kanaka bamukura ariyo yabari mu bibazo n'abantu bakomoka mu misozi y'umurenge abo bitwa abanyamurenge n'anabasuhuza cyane kandi ndabakunda nibo bonyine basigaranye urukundo ujya mu bitaro bakagusura wafungwa bakakujya kukugemurira mu gihe abantu basanzwe bino mu Rwanda uyo ugiye mu bitaro ho bashobora kwifatanya nawe ariko wajya muri mabuso wajya gereza bose ugasanga bagucitseho barakora nk'aho batakuzi abanyamurenge byakugenda ikihe gute ko bashima ndabashima kuko ngiye nkunda kureba ibikorwa byabo urumva n'abantu babana n'abanyarwanda cyane ngenda bazi muri kaminuza uburyo tukigana iyo umunyeshuri umwe muri bo yabaga yarwaye uburyo bajyaga bati turashaka umuntu wacu ugasanga baraho baraje ibitaro byose byuzuye ukagira ngo barwaye ari bose bakakubwira ati ni umuntu umwe gusa n'abantu iyo umwe n'ejo bundi bigaragambya kiziba kubera uburenganzira baharaniraga of course bashoboye bamwe kwitaba imana imana ibahera uko ridashira ariko bari bari kurwanira uburenganzira bwa bene wabo n'abantu rero nshyigikira niyo mpamvu n'abamenye bamenya muri kaminuza bamenya mu bo twari duturanye n'abantu b'ingenzi mu bantu bavuga ikinyarwanda bakundana by'umyabyo ya hanyuma dusosiganiro nagira ngo ugirire ubutumwa abantu mu ngeri zitandukanye uko byifuza cyangwa se uko umva bikuri ku mutima mu byiciro bigiye bitandukanye abanyarwanda bumvira ururimi rw'ikinyarwanda niho nabaha ubutumwa bwa mbere nababwira ni bwa butumwa bwo kurwanya icyo bita munyangire kanaka niba gushutse ati genda usenye inzu ya kanaka ari mu manegeka wowe reba ese inzu yawe ko bagushuka ngo ufate imihini umere nka kwa kundi kere interahamwe zajyaga zigenda zisenya amazu y'abandi uriya muntu uri gusenyera ari mu cyiciro cy'ubudehe n'usanga muri mu cyiciro kimwe uriya muntu ugushuka umubwira uti ntabwo bishoboye patron ntabwo bishoboye bosi namwe ni mugende mu musenyere ubwira abo bantu b'amakoti bagushuka ngo bijisho rya rubanda ngo uhunga abagere umugenzi wawe ubabwira bari bo babitangira cyangwa babitangira hagati yabo ikintu nababwira cyo mubereke kuba barukurikira izindi cyangwa bagiye babona barukurikira izindi ni babandi bavuga ngo imyigaragambyo yabaye bakajya kwigaragambya niba abandi baba bavuga ngo Rayon Sports yatsinze bagafana batazi n'impamvu n'abarya amafaranga ya Rayon Sports aho baturuka APR yatsinze bagafana bakarwana mwebwe abanyarwanda mwirinde ibintu byo kumva umuntu aje ngo nuko ajijutse ngo nuko ari umuyobozi ngo nakubwira ibintu ngo bimire bunguri uza bifata ubikacange ubyuze uvaneme ibinyoma urebe icyo wowe muri rusange bikumarira nubona nta kintu bikumarira ubwire uwo muntu w'amakoti tusubiranyayo n'amakoti yawe n'ibyo bitekerezo byo kudushuka uducama ibice kuko igiciro cy'isukari kizamutse cyangwa igiciro cy'umunyu twese tugira ububabare bumwe cyangwa tugira umutwaro umwe wo kubona ayo mafaranga kuruta abadushuka nababwirane rero umwaka mushya muhire wa 2021 muzawugeremo ibyiza byose muzawungukemo amafaranga muwungukemo inshuti uzababere umwaka w'amata n'ubuki murakoze ciao.